niba koko ibivugwa ari byo ko yatwitse inzu atwikiyemo umugore ntago chaka ngo umbwire ibivugwa wowe mbwire uko uko wabyakiriye as Robert ukoresheje ubusesenguzi bwawe nabyakiriye shingiye ku bintu bibiri kuri mariage nabonye isomo nigeze gukora n'ikiganiro kivuga kuri mariage mbona isomo abantu benshi bakora mariage ziri zisuzuguye ababyeyi ziba bazifite ingaruka uti gute mbere yuko bira bintu bya Boaz biba hari inkuru zahise zivuga ko papa wura mukobwa yamubuje gushakana nande na Boaz iyo utumviye umubyeyi cyangwa se bano bantu bajya bikonekta kuri badade nkuko nawoze mbivuga umubyeyi wundi abagufite igisanira cyakuta connection ya maraso iyo utamwumviye muri mariage ibyo kwatuye ibyo z'imbere urabibona impamvu ubibona ni iyi muri experience z'ibyo ya Boaz ashobora ko yarakinnye na maraso n'umubiri ntakine n'imyuka kandi iyo urwana ukarwanira kuri bataille itari barakurasa urumva uwa ashobora ko yararwaniye hatarwanirwa niyo mpamvu mwabonye bira byamubayeho kuki se ataba yari amaze abantu batexpectingaga umugisha ashobora kugira yaba amaze kugira agaterwa ibitero njiste nange n'ibyo ari kukubwira rega bira gutwika ibyo ugezeho mu isi y'umwuka ni ugutambwa buriya de donere rega tujye tuganira ari na receiving twakira ngo ni blessing twakiriye ariko twakiriye ibidukoraho buriya njye nago nyapfa kwakira amafaranga y'umuntu mbonye umwuka atambwiye ayame ntago ushobora kubona ko Boaz ashobora kuba yaratewe bikamunanira kurwana bikamunanira kujera igiteratewe kikamunanira juste urumva nawe ashobora kuba nyine atambaye intwaro zose z'Imana kuko abakristo benshi bakristo bene data abakristo benshi bahuye n'ikintu bita ibitero bakananirwa kurwana nabyo k'umuntu yakoze ubukwe aterwa imijugujugu yamara gukora ubukwe aterwa imijugujugu akarugeramo ati ntuzabyara akabyara yamara kubyara akikiye umwana nyuma y'ukwezi kumwe kuyakoze ibyo ndabivuga mu buryo n'ese buretse gatoya nanjye nkubaza kandi kantu ubusubize rimo yego turamutse tugiye muri hano hepfo bapima DNA bagasanga nuwe byagenda bite ni kwa kundi kwa kurwana ugaterwa n'umenye uko wirinda birashoboka ko no mu minsi mike ya mu rwego rwo kugira ngo barinde icyo bashaka kurinda baza bakatubwira ati nyamara na accident twari twagize gute kuko umva mubwire my dear buri umugore n'umugabo ni abantu bo kwitonderwa nakubwiye ngo bafite ukuntu Imana iba yararenyemo njyewe kamfate nk'urugero rwa hafi najyaga njya mu nteko y'abaturage bahari kuburanya umugore n'umugabo ukumva banabaze ngo nibatandukane ngo nibashwane ngo nibagende gujya na madame Théogène yego ari kuvuga ngo bamuhe agahenge banareka umutware wiruhukira amahoro murabona adakwiriye badakwiriye kumuha agahenge abantu benshi bagiye babisaba nawe ubwo yabisabye kuko turi mu gihugu cyiza kibahiriza ku mategeko umuntu niba asabye ati bumpa agahenge nibakamuhe ahubwo ikibazo ni kimwe iyi si turimo Yesu yayivuzeho na Yohana yivugaho yaravuze ngo ubutumwa bwiza buzakwira mu mahanga yose uzi impamvu yavuze ngo ubutumwa bwiza buzakwira mu mahanga yose yarazi ko hari igihe kizagera satani agashyiraho ibi bya kamera n'iki byose bizajya byamamaza ibintu ntazi rero turi mu isi igoye niba ari gusaba agahenge agahere naho ari kuvugira abapfumu bo mu nsengero barahe ntibahari barahari mu buhe buryo mu buryo bwo kuragura ukoresheje ijambo ry'Imana no mu konikoni Simoni umuntu yaragura atakoresheje ijambo ry'Imana asobanura abantu bantu nereka nibyo nuse nkubeshye akunezereka nkubaze Mose ajya kwa farawo ntiyasanze y'abakonikoni ibintu yakoraga se niba bikoraga banamusekera cyane
cyo rero nagitangaza eri yahamagara abahanuzi ba bari n'abandi bagira ngo ntibari bari mu buryo wo gukora umurimo kandi bawita uw'Imana. Uravuze dukomeze ndacyaba hari uwitwa Habu uri kumva na Yehoshafati bajya ku rugamba imbere ya Habu hari hari abahanuzi barenga 400 kandi bitwa ngo ni abahanuzi bahanurira umwami kandi bavugaga ko Imana ibabwiye. Rero icyo ni ikintu gikoze cyoroshye. Robert aravuze ngo hari abantu bitwikiriye umutaka w'iyobokamana uzambwira ubutanga liste ngo bashaka kuzakora liste yabo yose nka yiba abantu birwa bayibaza. Ibihe byiza cyane rero mwebwe mwese mudukurikiye, nizere ko mukomeje kugenda mugira ibihe byiza. Abadukurikira bari impande zitandukanye z'isi, uyu munsi nago nza kuba ndi njyenyine. Iki ni ikiganiro The Gospel Zone Show, aho mukurikira iki ni ikiganiro kigenda kigaruka cyane ku bikorwa bitandukanye biba byarabaye mu cyumweru, muri kino cyumweru turimo, bigenda bigaruka ku makuru atandukanye y'abakozi b'Imana batandukanye n'ibyamamare bitandukanye. Uyu munsi rero nago nza kuba ndi njyenyine, ndi kumwe n'umwe mu bagabo mukunda kubona cyane yagiye atrendinga henshi cyane, bamwita Robert. Niwe turi kumwe rero, akaba ari n'umukozi w'Imana. Mutagira ngo ni bya bindi byo ku mihanda gusa, ariko ni n'umukozi w'Imana. Ubwo rero niwe turi kumwe, nagira ngo mwakire. Turakwakire cyane muri studio za gusengarwa. Nizere ko wahabonye. Yego. Ubwo ndabwire ngo nishimiye kugera iwanyu. Yego. Natwe tuzahaza, ndahaza imenya ari hahandi amwene wa muvandimwe bita Evode, nubwo utamuzanye. Evode wamushyize ari mu rugo. Uyu munsi rero tuje kuba tugaruka ku makuru menshi cyane ari kugenda avugwa, dore ko benshi bakomeje kugenda bavuga bati se bimeze bite. Tuguhaye ikaze, nize kumva ejo bundi utubwira ati ikiganiro cyitwa Gospel Var, ibintu wabivanye mu kintu bishyira mu mupira. Gospel Var ni ikiganiro kivuga gospel, ndabizi ko ari ivugabutumwa. Yego. Noneho ibibera mu ivugabutumwa tunyuza muri Var. Var ivugabutumwa rero ni Bibiliya. Ubwo hari ibintu byose biza tukabikora kuri Bibiliya. Twakwe revelation meme na gospel zone ibulaje si kimwe no kuvuga amakuru yo muri gospel. Twe twibanda mu bice bitandukanye, mu bisata bigiye bitandukanye hirya no hino, uko biba byifashe cyane muri kino cy'umweru. Ubushize twaganiye ku murongo wa telefone, ariko uno munsi niwe nazanye live kugira ngo tuze kuba tuganira ku bintu byinshi cyane. Mfite amakuru menshi cyane rero hano, ni menshi cyane, ariko turaza kuba tugaruka cyane kumwe mu mama bamwita mama Pastor Théogène. Yasabye abantu kumuha agahenge, ubwo rero niba nawe uri bukamuhe, ntabwo mbizi uri bukamuhe. Ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga iki? Ne, aravuga ati nizere ko ubutumwa yatambukije wagerageje kubukurikira. Yaravuze ati rero nge ni mu mpagahenge, ni mu mpagahenge. Turaza kugaruka no ku yindi nkuru. Ushobora kuba hari ikiganiro nakoze akaba yaracyumvishije. Hari ikiganiro nakoze ndi kuvuga ati namuha conseil, umuntu arambaje ati wamuhiye conseil, ndavuga ni ndumva conseil namuha afite amahirwe yo kuba hari ibitangazamakuru bisa nkaho ari binini mu gihugu akorana nabyo, namubwira ko ashobora kuza kuri kamera akabwira abantu bagasigaho bagahagarika, kandi nibwo babyumva cyane pa raporo yo guceceka agomba kumya akavuga buriya mu buzima busanzwe iyo umuntu agusuriye hajya ngo ndumva bizanye ibintu by'imigani byinshi, imigani ndumva donc abaho akamera nk'aho akubona nk'ugusuzugura akagira ngo wowe ntihari ikintu wakora. Famiye ye basa nk'abantu cyane cyane itangazamakuru basa nk'abantu. Ibyo bintu turaza kubigarukaho, ni ukuvuga ngo mama Pastor Théogène yasabye abantu kumuha agahenge, icyo ni kimwe. Icya kabiri tuza kuba tugarukaho, tuzaza kuba tugaruka ku musore njyewe ntari bukoreshe zino mvugo ziri ku mihanda. Ni umusore w'umukozi w'Imana yagize atya, ni umugabo agize atya, agira ibyago, inzira nshya imaze gushya, abantu bati ibintu ngo yaragiye kwihekura. Ibyo turaza kuba tubigarukaho. Tuze kugaruka cyane no ku bindi bintu nabonye bigendanye na wabonye ko Israel Mbonyi yakoze anniversaire, warabonye? Tuzaza kuba tubigarukaho. Ibindi ubwo
andi makuru yo nayandi menshi cyane turacyaye abashyize reka tugaruke rero cyane nanone kandi tuze kuza ku mwandiko ku kintu kigendanye nuko muri iyi minsi hari abantu bari gufata ibintu bagahita babijyana ku muhanda batarabanza gucisha ama kintu bitakayunguruzo ibyo turaza kuba tubigeraho areka gatoya cyane tuze kuba tugaruka cyane ku ubushize twanara kuganirije cyane mbona commentaire nyinshi cyane benshi baravuga bati uyu mukozi w'Imana ukuri baravuga bati ikiganiro rwose ni sawa ariko naje no kubona n'andi makuru mbere gato abadukurikiye reka mbasabe ko twinjira ku nkuru n'umuhanzi akaba n'umuhanuzi amwita Blaise reka tuze kuba tumugarukaho yakoze ubukwe ariko se nkubaze Roba hano muri iyi minsi iyo ukoze ubukwe Robert ubundi ukora ubukwe byagenze bite mbere gatoya kugira ngo tubanze twinjire yaseka wowe mbwira uti nakoze ubukwe maze kubukora none se nta birantega wowe nazo nakuzabura mu nabiranega nyinshi ziri sosiyali ziri psikoloji ziri filosofi donc ziri finanso ziraza ushobora kurambagiza umudamu bati ko murambagije yari afite undi ushobora ubwo n'ubuzima muri sosiyali uriya mukobwa ntuzamutunga nawe cyangwa se bakamubwira ati uriya mugabo ntuzamushobora izo ni imbogamizi hari imbogamizi ziza ku bushobozi bwo kumutunga kuko kugira ngo uva ku rugo bisaba amafaranga imbogamizi nyinshi ugenda ubona nazo ariko iyo wiyemeje kuba umugabo nyine ushaka kuba umugabo uhamye iyo wiyemeje kuba umugabo ushaka kuba umugabo uhamye none ko ndagiye nkabona icya mbere Boaz yiyemeje kuba umugabo kandi uhamye kandi akuba ku rugo n'umugenda aramubona ararwubaka ntitaye ku bindi bintu byose arabyara ariko mbere hari inyito ntari bukoreshe jyewe uwo mugabo ni mugufi nubwo ari bamwe natangiye kumva hari ukundi kuntu babivuga babyita angeta ariko ndi bubyite arangije abaye ari mugufi ashaka umugore ariko umenye ko mbere na mbere yagiyeyo amujyanye kumupresenta nk'umugabo atashwe baramwanga ariko bamaze kumwanga buraba ubundi reka nkubaze Roba iyi nkuru wayakiriye ute wayibonye ute mu ijisho ryawe yo kutwika cyangwa yo gushaka umugore mu donc urugendo rwa Boaz urugendo rwa Boaz ni sinzi rimba wo byita gutwika iki gikorwa cyabaye gutwikira umudamu yego ruhande rumwe cyaranunguye rundi ruhande icyano ngemba mbishingira ku mwana ivuga ya bibiliya ivuga iki ngo dusuze muri gospel bar nta jambo imana ivuga na rimwe ngo rihere sibyo irana rikurikirana ikaririnda ibihe n'ibihe reka wenda nihereho nze guhera no ku bandi bantu hari inkubiri imaze iminsi kuri izi mbuga nkoranyambaga tubaho ivuga ngo aba imana igiye kurobanura abantu bitwa ngo n'abakozi b'imana n'abatari abakozi b'imana iyo abantu bari kubivuga hari igihe babivugisha amarangamutima y'ibyo babona bari gukora bitari byiza kabiri hari igihe abari imana yavuze donc kuko umwuka w'imana amenyesha abantu iby'imana itekereza hanyuma rero niba imana ivuze ngo ngiye kujonjora ngiye gukoza isoni igomba kubikora uravuga ngo ugiye kujonjora ngiye no gukoza isoni buriya
yarega nuko rimwe na rimwe ibyo mubona ari bikeya hari nabazikorera ngo zitazana kuri kamera ehe ubu dufite abantu benshi mu rugero rumwe ngiye umuntu duturanyije arwanye n'umugore we kandi asengera kuri ADEPR barazikora ndese kurwana si bisanzwe umukristo ntago ari bisanzwe umukristo ntago ari bisanzwe ariko none se abakristo nabere abakristo nabere burundu umukristo wose utari muri assemble yabere ntago ari umukristo ereze kwa gaturi mwisi aha turi mwisi turi mwisi ariko bibiliya ivanga abera bo mwisi niba mfura z'Imana yishimye abera bo mwisi bari mwisi ariko kuba mwisi ntago bisobanura kudakiranuka kuba mwisi bisaba gukiranuka ntago mwijuru azinjira mu muntu oya n'ukuntu mbiye yuko rerese ubu ngubo umukristo urwana areka nkubaza nta bakristo ngo zananiye ubwo ntago nabagira abakristo oya sekanda abari umukristo ariko rukamunaniye wahe arega kuvuga ngo umuntu ni umukristo ni kimwe no kuba uwa kristo ni ikindi kuko mu Rwanda dufite pasiyenti y'abakristo mu Rwanda ni 98 araho nta bakristo kwaba dufite ku mihanda ntabo nimba uwemeza yuko wabaye nka Eliya niba nimba wemeza yuko nimba wemeza yuko nimba wemeza yuko umukristo nta kintu na kimwe kibe akora nyumvishije nabi na umukristo nakina ubuse turi gukora iki bise umurimo turimo iki ni ikintu turi gukora abakristo bafite ibintu byinshi bakora ahubwo abakristo ntibakora ibyaha umuntu wa kristo abakristo ntago bakora ibyaha ntago bakora ibyaha reka mbisubiremo ngende oneye umuntu wese uyu nkurikije ndeba no muri kamera nujya gusamba ukagenda ukabona biragukunda kandi ku izina ryawe hariho ngo izina rya Gikristo ubwo ntago uri umukristo nujya kwiba ukabona kwiba biragukundiye donc wowe na Yesu butunze ukavuga ngo ngiye ntunze Yesu Yesu mwiba na mukwiba bigakunda ubwo ntago uri wa Kristo ni Yesu wundi nujya gutongana nko kuri kubivuga cyangwa kurwanira mu ruhame ntabwo njya mbona bajya barwana umunsi ku munsi wowe na Yesu mutunze mukatongana bigakunda ubwo nta Yesu ufite cyoko uzuratubwira kuri Yesu uratubwira ku Yesu ariko iyo expression sinbuze kuyemera uzima mu ntabuze kuyemera reka turi no kuganira n'abadukurikira eh nyine jewe nakugite cyanje ntago nibuze kuyemera uzima mu ntabuze kuyemera sinangombwa ngo twemeranye icya ngo twemeranye ariko ikintu nza kukubwira dore nk'iki abantu bikanga yikuburira n'ikindi uko ngo uri kubivuga niko abantu bameze dufata pastori umuziranenge tugafata padiri nk'umuziranenge ariko Oya nyine n'uko uri kutubwira so tubwiye ko ari abakristo se kandi pasiteri ni umukristo kugira ngo no ushobora kuba pasiteri utari umukristo ariko ushobora kuba umukristo izo filozofi zawe ntabwo nari nzi herutse kugira ngo ube uwa kristo ni uko upfa rega nawe warapfuye ntabwo twamenya se ko twamenyera ku mbuto yera imbuto aragara zera yagera hagati bikamunanira akongera akihana aha ubwo umuntu tumwite ngo iki stira agomba gukomeza kuba umukristo kubera ko umukristo none si ijambo rivuga reka nifashishe ijambo rimwe ari ijambo rivuga ngo umukristo uwo ari we wese afashe igihe mu ntambara azahura n'intambara te umva hana rwa aha urakoze Imana igumuke reka tujye kuri Efeso 6 donc kino gice cya 6 Paulo yandikiye itoro ryo muri Efeso harimo ijambo ryiza ryo gufata igihe mu ntambara nko kubivuga yari yarabigishije ageze kuri 6 aravuga ati bisigaye mukomerere muke mukomerere mu mwanya n'imbaraga z'ubushobozi bwe n'urugamba barwana sibyo aravuga ngo ntidukirane n'imibiri n'amaraso ngo turwane n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere n'abatware bategeka isi y'umwije ageze hepfo aravuga ngo mwambare intwaro zose nta nimwe akuye mu z'Imana ahera ku ngofero ayita agakiza sibyo yego ajya icyuma gikinyira igituza cyita gukiranuka none ahoze nk'ubwe umuntu udakiranuka wese nazabona ubwami bw'Imana ngo tugendane agera ku nkweto ariko ubutumwa bwiza uzanya ibintu bya Bibiliya byinshi kandi ntabwo ari ukuvuga ngo bya Bibiliya byinshi nagira ngo ngere aho hantu nkubwire uze kumbwira umuntu wakuye mu mukandara witwa kuri bakawushyira ku ruhande ubuzima bw'umuntu wakuye mu mukandara umbwira ahantu abari wakuyemo n'inkweto ngiye ikintu ushaka kukubwira iyo ugeze ahantu bakagukuramo inkweto bakagukuramo n'umukandara n'ingofero bakakubwira ngo zisige baba bakugejeje nshingiye kubyuka abakunzi bacu bari kuri gusengarwa n'abantu bari kuri Adative uyu mugabo ibintu ari kuvuga kireka nimba muri iyi si
harimo abamarayika gusa abakristo ni bara abamarayika gusa misese usengera mu mutima ngo Imana izakwishurire uzamenya ko mwiza je yaranyihishurire reka none zitaranyishurire umubwiye ngo kwishura Yesu umunsi umwe asubira mu ijuru yabwiye abigishwa ngo bari ngombwa ko asubira mu ijuru kugira ngo batware yego none asubira mu ijuru agezeyo niko Yohani 10 yavuze yaravuze ngo babandi wandi harimo Robert na Dieudonné n'udukurikije ndetse umwana wo kugira gute wo kurimbo ntubakure mwisi sibyo ahubwo barindiremo turi kugendana mu yandi magambo bari mwisi nk'abashyitsi nabimukira sibyo iwabo ni mwijuru nuko ngo isi physically kubabona nk'abantu bari mwisi ariko mu mbaraga zo mu mwuka kuko umuntu ubu abadukurikiye bafite Dieudonné w'umubiri n'amaraso bakagira na Dieudonné wa hostinze ikiganiro ngo twicare gutye yego bakagira na Dieudonné wo mu mwuka hanyuma Dieudonné naza kuganira ku mubiri n'amaraso barumva nk'umubiri n'amaraso naganirira mu mwuka barumva nk'umwuka sinzi ni uri kunyuma ndabyumva cyane umuntu w'imbere rero azi imbaraga zo gukiranuka mu gihe n'uw'inyuma nk'uko uri kubivuga ubundi uwo muntu w'inyuma uri kuvuga ni we ushobora kwiba sibyo yiba ryari iyo umuntu w'imbere yamutegetse kujya yewe rege ikintu cyama ikintu kitatumye twumvikana aho ngaho nuko ushaka gufata abantu bose ko bari mu mwuka nk'urimo wenda hoho mumbabarire bandi ushaka gufata abantu bose nk'ari mu mwuka nk'undi kandi ikindi kintu nyewe ndi kuvuga Robert abantu bo muri iyi minsi twafashe nk'aho ko pasteli aho ari intungane buri gihe abo ninjije tugafata ko padiri aho ari intungane buri gihe abo ninjije ako nagarinjije reka ukuntu bibiri amahinga bibiri ivuga iki se ubwoko bwanjye burimbutse buzize kugira ngo tutamenye kumenya ni iki kubaho uwiteka kumva ukajijuka iyo umuntu ataramenya uwiteka afata padiri nk'intungane kandi gukiranuka kuva muri Kristo nabo urese ubu ngubu umuntu kwemera akabafata Robert nk'intungane nawe ninjije kubera iki dore abantu benshi ni nacyo bazize bari kugonga ibikuta biturutse kuki nanjye muretse musubize kuri ako kantu abantu benshi bari kugonga ibikuta bazize mu kurebera muri Robert bakamwizereramo uzumva imvugo ziriho ngo ni munsi y'amavuta ya Robert cyangwa se yagiye ngo munsi y'amavuta yawe ngo rwose ngo ndi munsi y'amavuta yawe mba numva bere wakemeye Kristo muri Robert wabona ko Robert atacyo kiganiro ni ntacyo munsi y'amavuta Memo genine ubwo ni naho haza mu connection zizi inspiration ziriho ngo zibitambo kuko umuntu yamaze kuba connect ku muntu akaba connect kuri uwo muntu mu mbaraga z'umwuka ariko bara Dieudonné ari giye turebe ibi bintu bifatika ntidutekeze ko biva mu mbaraga z'ibidafatika reka noneho twihuta nitujya muri Bibiliya cyane kuko twese twarasomye twarasomye turahishurirwa umwuka wera duhishurira muba mutubona kuri kamera ntago turi ku mihanda mihanda turiho twadushobora kuba twajeho reka twemere ko turi ku mihanda ukoresha imihanda nk'itari yacu uje kunsura cyangwa nje kugusura iwawe ugasa nkakucaza mu ntebe zanjye mu rugo uzikoresha nk'aho atari izawe ariko ukaba zikoresha n'imihanda tuyikoresha uri kumva n'imihanda ariko si yacu ariko nzaza kureba pasteri wakubatije kora ko pasteri wakubatije ndabona muri make wibereye mu yindi si itari yo mwinsi kandi abantu bamwe njyewe mbashaka kubabwira yuko dukwiriye kuviva ubuzima bwo mwisi ariko kandi tugatekereza ku isi atari iwacu kuko nitumara gutekereza ku isi atari iwacu hari ukundi turi bugenda ariko niyumva yuko turi mu isi yo mu ijuru uraba ufite ikibazo kubera ko ari umuntu hari ibintu bavuze neza uravuga ngo riya jambo injiji njyewe ntabwo nibuze kubikoresha cyane kubera yuko dukoresha abaswa ariko nibuze kubikoresha cyane abantu wenda bafite bachelor degree mu muntu uza muri field zigiye zitandukanye ahubwo asanga umuntu akora muri bank yiriwe ku kazi arakora aratashye bigeze nimugoroba atangiye kurara muri rigore yasi umuntu tumwita umunyabwenge reka tugaruke reka tunyarukire ku nkuru y'umugabo wita Boazi Boazi yageze atya hagaragara ko iwe hahiye n'amakuru asohoka avuga ko
yitwikiye inzu ibyo bintu niko wabibonye wabifashe ute nkawe nk'usesengura ari siroga iba muri media ivuga ngo inkuru so kuvuga ko ngarumye Dieudonné ahubwo inkuru no kubwira Dieudonné no kuvuga ko Dieudonné yari yimbwa buriya nko kuri BTN wagiye siho hantu honyine hari umuntu watwikiye abantu mu nzu ariko kuba Boazi yitwaga prophète bibaye inkuru nge narabibonye rero in deep dutegereje version yabo bwabo bombi kuko ibyo twabonye nibyo tuvuga nibyo twumvanye n'abantu ariko sinabyiza ko twumvana n'abantu ariko none reka dukoreshe ibyo twabonye kuko version yabo tutayizi neza niba koko ibivugwa aribyo ko yatwitse inzu atwikiyemo umugore ntago nshaka ngo umbwire ibivugwa wowe mbwire uko wabyakiriye as Robert ukoresheje ubusesenguzi bwawe nabyakiriye shingiye ku bintu bibiri kuri mariage nabonye isomo nigeze gukora n'ikiganiro kivuga kuri mariage mbona isomo abantu benshi bakora mariage ziri zisuzuguye ababyeyi ziba bazifite ingaruka uti gute mbere yuko bira bintu bya Boazi biba hari inkuru zahise zivuga ko papa wura mukobwa yamubuje gushakana nande na Boazi iyo utumviye umubyeyi cyangwa se bano bantu bajya bikonekta kuri badade nkuko nahoze mbivuga umubyeyi wundi abagufiteho igisanira cyakuta connection y'amaraso iyo utamwumviye muri mariage ibyo akwatuye yigeze imbere urabibona impamvu ubibona ni iyi muri experience z'ibyo yabonye wowe utarabona ubu ngiye nko mufite umwana mukuru witwa Neri ufite imyaka 8 hari amakosa ajya akora nkayabona ayakora ngiye narayakoze kera ariko narayarenze iyo ngiye kumukebura rero we ntaba bizi ko ibyo mubwira nahuye n'ingaruka zabe ni n'abana rero bajya gukora ama mariage kiriya kintu cyakababereye isomo yo mbere yuko ukora mariage umubyeyi niba kugira ati iki kintu ntago nyemera nurese ntababyeyi babaho barwanya ingo barwanya urukundo rw'abantu nshingiye kucyo bibiri ivuga ngo wubahe umubyeyi wawe ubwo umubyeyi abakurwanya umumanza kureba uravuze ngo washatse ibintu byose ari sawa uravuze ngo washatse ibintu byose ari sawa kuri ngewe n'ababyeyi yababyeyi bahesheje umudamu wanjye umugisha nurese kuvuze ngo ugabantu bose bazajya bashaka kubera ababyeyi batabafite bizajya bigenda gute abatabafite bizagenda gute ngiye kuvuga ko wambwiye ngo tugaruke ngo namanutse navuye muri yasi wambwiye ngo gusabana umuntu uzi ko atari umukristo wa kristo ari mu ishyanga ryera cyangwa se mu itorero rya kristo akaba agiye kurambagiza amanze yumvira ababyeyi hanyuma umuntu uri mu ishyanga ryera cyangwa se uri mu itorero rya kristo ugiye kurambagiza na mbere yuko adraga cyangwa atereta abakwiye kumanza kumva icyo Imana imuvugaho gusa ureba nk'ubu uyu munsi unshubije kurambagiza kwenda ukasubiza inyuma ngo njye kurambagiza kondisi y'abandi bantu bo mu by'ubuzima bagenderaho njye siyo nagenderaho urugero ubu uyu munsi tugeze kuri standard avuga ngo ndareba umukobwa wize kaminuza ufite akazi keza rukumva uvuka hanaha nibyo bintu bagenderaho ariko njye siyo nagenderaho nibura ngomba kujya nko mu rusengero ahantu nizera ko akirimo umwuka w'Imana kuko izenge zose nabwo zikirimo umwuka w'Imana ntareba umukobwa Imana iri kuvugaho amasezerano meza akaba ariwe ashaka kubera iziye mpamvu nta ayo masezerano azayarya nanjye ndi kuyaryaho n'udafitinga amasezerano yose bizagenda gute n'udafitinga amasezerano nanjye nababwiye ngo uwo muntu utazi kumva uko Imana ivuga no mu mikorere yayo nibura ajye kumvira ku babyeyi kuko Imana yafashe idondo ku ishusho yayo iyishyira mu muryango kuriya mu isi buriya Satani arwanya proje ebyiri ni nazo Imana igira proje y'umuryango ikagira proje yo guhesha umuntu ubugingo buhoraho rero mu muryango niba Imana isa nkaho yishyizeho donc niba ushaka kureba Imana neza ushaka kuyimenya uba ukwiye kuyirebera mu muryango kuko mu muryango niwe waba urukundo rwuzuye rwa nyarwo sibyo mu muryango niwe waba imbabazi nyazo mu muryango niho haba ubugwaneza ibyo ndabyemera ariko ku mpande zimwe Imana ishobora kubyemera umuryango utabyemera aho ngaho mna prefer Imana kurenza ku prefer ababyeyi kuki sutemera ko Boazi yaba aremeye ya prefer iby'Imana ntiyemera iby'ababyeyi niba ari Imana rero nayo ubwo turaza kumenya ariyo kuko ni nyinshi dukomeze kuri Boazi dukomeze twihute kuri Boazi kugira ngo tugende nari nkumubwire nari nkubajije nti ese wabyakiriye ute wabifashe ute kubona Boazi uko wamubonye nuko yakoze ubukwe n'intambara zabibayemo amaze kubona umwana yarangiza hakaboneka insida nkingi wabibonye ute
wavuze icyambere atubwiye ngo wabonye isomo ryuko yashatse atumviye ababyeyi. No, ndi kuvuga kuri rusange bwo hariya hariya byare kijabo azibura byararangiye ndi kubwira abandi bana bagiye gukora mariage bamanze n'ibyo namazi y'ababyeyi n'ijwi ry'Imana. Imana ivugana n'abantu gute? Ivugana nabo mu ijambo ryayo. Niba utari wumva ijwi ry'Imana wumvire mu ijambo ryayo. Kabiri ivugana n'akanwa k'abahanuzi. Batatu mu bicu kujya nijoro dushyizweyo. Aho hantu hatatu nutahumvira Imana uzumva ibyo ababyeyi bakubwiye. Hanyuma kuri Bowazi rero kubibona narabibonye ariko mbibonera muri angle ebyiri. Buriya navuze ryaja muryo muri Efeso n'iryo ndi kugarukaho idukirana. Bowazi ashobora kuba yarakinnye n'amaraso n'umubiri ntakine n'imyuka. Kandi iyo urwana ukarwanira kuri bataille itari yo barakurasa. Urumva uwe ashobora kuba yararwaniye hatarwanirwa. Niyo mpamvu mwabonye biriya byamubayeho. Kuki se ataba yari amaze abantu batexpectingaga umugisha ashobora kugira yaba amaze kuwugira agaterwa ibitero njiste nange nibyo ari kukubwira. Rega bira gutwika ibyo ugezeho mu isi y'umwuka ni ugutambwa buriya dedoneri tujye tuganira. Ari na receiving twakira ngo ni blessing twakiriye ariko twakiriye ibidukoraho. Buriya njye nago nyapfa kwakira amafaranga y'umuntu mbonye mwuka tambiye cyangwa ayameye aya diaspora nakanda akanyenyero zavuga ko tutari buyakire nkayabona mu gitondo njye mbonye umwuka anyanyeherereje akayangeraho ko yabangana na kandi bimwubwiye nagaru kwiyemera akayanyuherereza tutanavuganya kumatika mukore aho test mu gitondo nabyo kunyamusubiza mwuka mwemera musubiza. Ay, cyane ntago nyeme. Amafaranga amafaranga ageze. Ni uvuga ati naya akora deliverance ariko wemere ko reka fate urugero abantu badukurikiye mu nyumve neza. Abantu bagiye mu bapfumu mu decommande njye nkoresha abantu bagiye mu bapfumu ibiganiro. Arakubwira ngo umupfumu arakubwira ngo zanizo sensa ufite. Za sensa akaba ariza kureberamo situation de vie yawe yose. Icyo gihe rero umuntu niba aconnex ubutunzi bwe, icyuya cy'amaraso ye, biravuga ngo muzajya murya murushye, akagikonekta n'icyawe abagufite mu biganza. Umwuka w'Imana ambwiye ati musubize amafaranga, already nayamusubize. Ntago mushobora kubona ko Bowazi ashobora kuba yaratewe bikamunanira kurwana, bikamunanira kujera igiteratewe kikamunanira. Jisi urumva nawe ashobora kuba nyine atambaye intwaro zose z'Imana. Bibiliya siko yavuze uraba uri inkweto ze ashobora kuba barazimukuye. Ariko iri jambo navuze ariko n'Imana igenda yishurira abantu b'Imana. Kuki Bibiliya yavuze ngo mwambare ingofero? Ubusure abantu nkamagana inani bari ahantu hamwe ushaka kumenya umuntu neza. Ushobora kuvuga ngo uriya muntu wambaye ingofero y'umutuku ukamubwira ati nazi hano abandi bantu bose sinzi n'uri kunyumva neza iyo ngofero ikaba igize gute. Nari ndimo nibaza ushobora gusanga ubu ntabwo Bowazi yaba yarahuye n'igitero kikamunanira birashoboka kuko abakristo benshi bakristo bene data abakristo benshi bahuye n'ikintu bita ibitero bakanererwa kurwana nabyo. Yedone ntago Bowazi namutera amabuye kuko arwanya n'intambara zo mu mwuka kandi nawe Robert zishobora kukugeraho kuzirwana nazo zikakunanira. Ahubwo icyo navuga nimba namubwira nganabwira n'abandi bashobora kuba bari mumenye ko mudakirana n'abafite inyama n'amaraso. Hari ijambo nkunda muri kumfasha umugabo witwa Salomo yigeze guca urubanza rw'abagore babiri b'indaya. Noneho mukuruca baje bakikiye umwana umwe muzima undi yarapfuye ariko waje amukikiye ataruwe. Iyo umuntu rero ari kugendana umwana utaruwe mu gihe amufite nyirawo abababaye ariko urikumva ariko uwo umufite nawe ari kuvuga ngo nuwanjye kandi mu mutima z'ukuri ko nagize gute nta mwana agize gute. Icyo nkunda kubwira abantu bajye basuzuma barebe umwana wabo mo imbere niba yarapfuye kuko bibiri bavuga ngo ufite umwana niba ufite ubugingo. Noneho uko kuba ho ufite umwana bikotera imbaraga zo kumenya kurwana urugamba akaba atari nawe urwana ahubwo ari Kristo urwanira muri wowe. Kiriya Bowazi yahuye nacyo yego gishobora no gutera iwanjye nanjye nkakora ibintu. Urambutse uhuye n'igihanda kimwe bikakunanira ingozi zijya zinanira bahura neza zikakunanira warangiza ariko nuko turi guseka tukubona ibintu byoroheje iyo twishe ngo abantu muri Kongo bapfuye kumva nta kibazo buriya
twambara ishusho ya Boaz sibyo zikubaho dukurikije ibiri kuvugwa yego yedone tugende gakije dukurikije ibiri kuvugwa kumuntu yakubyariye umwana mu sibyo tugendana ugakurikiza n'ukuntu wamushatse nabyo biri kuvugwa iki cyo kintu kukikorera twishyire mu kibazo jewe rero nagerageje gukora analyse yange bwite yego kumuntu yakoze ubukwe aterwa imijugujugu yamara guterwa gukora ubukwe aterwa imijugujugu akarugeramo ati ntuzabyara akabyara yamara kubyara kiki umwana nyuma y'ukwezi kumwe yakoze ibyo ndabivuga mu buryo none seretse gatoya nanze kubaza kandi kano ubusubize rimo yego turamutse tugiye muri hano hepfo bapima DNA bagasanga nuwe byagenda bite ni kwa kundi kwa kurwana ugaterwa numenye uko wirinda ariko ushobora no kujya ugasanga su birashoboka na usanza ruwe byagenda bite nsanza ruwe icyo nakora nasengera Boaz nganasengera n'umugore we nganasengera nabandi bantu ariko dukwiye kuba dusengera igihugu n'ese dusanze bose nta kibazo kinini bafite byarabaye accident ba byagenda bita twacuruza no ku mihanda twaza tugacuruza hari hababonetse indi verisi sibyo hababonetse indi verisi je si nitaye ku cyo gucuruza ehwo hano iyo mvuze ibi ngibi ntago mba mvuze Robert mba mvuze ababicuruza sibyo ariko hari n'indi verisi yo twavuga kuko birashoboka ko no mu misi mike ya mu rwego rwo kugira ngo barinde icyo bashaka kurinda baze bakatubwira ati nyamara na accident twari twagize gute kuko umba mubwire my dear buri umugore n'umugabo n'abantu bo kwitonderwa nakubwiye ngo bafite ukuntu Imana ibayaranyemo ngewe kamfate ngo rugero rwa hafi najyaga njya mu nteko y'abaturage bahari kuburanya umugore n'umugabo ukumva bana baze ngo nibatandukane ngo nibashwane ngo nibagende gujya na gujya wagera haruguru ugasanga mu nguni hari amucyarugo niho ndi kuvuga ugasanga wa mugore n'umugabo bihennye mu nguni bafite icupa bari guherezanya umuseke kumwe basangiraga ku museke n'undi ari kumwenza ibintu by'umugore n'umugabo ni ibintu biri binini biri vast burejo Boaz ashobora gukonektana na Belize bakaza kuba ati mubwira abantu ko ari impanuka twari twagize ariko se kugira ubwango mubwira n'ese ukuri kuvanga babwira abantu none nyine usanza ari twari twayibona sanza ari impanuka nawe wakwihana nakwihana iki nacyo naba nihana nakwihana iki koko ngo amakuru ari hanza aravuga yuko hari ukuntu abantu bose ushobora kuba babiziranyeho kandi dushobora kuzumva indi verisiyo babiziranyeho gute ni ukuvuga ngo Boaz ishobora kuba ari accident isanzwe yego n'ikimenyimenye umuvandimwe ntari buvuga izina ashobora kuba yarahageze bwa mbere mbere y'uko n'abandi twakuyeho inkuru bayigeze yego icyo urakivuga biki cyane ko inkuru zasohotse zose zitandukanye niyo yakoze zitandukanye niyo ari gukora ubu ngubu nategereza verisiyo y'izi mpande zombi y'umugore n'umugabo ndumva ari cyo kintu ngiye natekereza reka tugana ku busozi kuri inkuru niki wabwira Boaz niki wabwira uriya mubyeyi wibarutse ikiri nanone ugira icyo ubwira ababyeyi kuko njyewe ubundi n'abantu umuntu aragira ibyago yagira ibyago mukamutera mumushota amabuye mwamara mukamutera amabuye nose mwamutera amabuye intebe zahiye murazigarura muramutera amabuye biragenda bite wari ugize ubwoba ngo nanjye ngiye kumutera amabuye reka mubwire icyo namubwira uyu munsi nkurikije ibyo biri kuvugwa naramenya ugukurikiyeho uko inkuru yubakitse iragaragara ko Boaz ashobora kujya muri gereza sibyo nagera muri gereza azaba abonye umwanya wo kwicara agasenga akongera agasabana n'Imana niba ari umukristu nyawe sibyo hanyuma ikindi cya kabiri nabwira abantu badukurikiye kuri Boaz n'abandi bose muze twicare dusengere iri torero ryo muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda riri ku rugamba rumwe Yohana yanditse uri kumva yavuze ngo nzi imirimo yawe nzi kudakonje cyangwa nubiri iri torero ryacu riri ku rugamba runasumba irya abantu bari abahungu bamwabonaga bateraga amabuye abandi babakata n'inuza n'inyezo rero namusengera uri kumva icyo ni icya mbere kirya kabiri nawe agafata umwanya wo gusenga ndumva ari cyo namubwira nta n'ikindi namubwira wamusengera yego ndeze kuvuga ngo nagera mu rugizi batamupfunze
niba batanamufunga nagaruka namusaba gusenga Imana ikamwishurira. Ntabwo umuntu reka mvuge iki kintu Dieudonné nyisubiremo nanone bwa kabiri, umuntu wese Imana yihishuriye ni ibi biri kuvugwa kuri Boaz, kuko urumva hajemo indi version yitwa ya kabiri iri kuvugwa mu itangazamakuru. Nibi uyu munsi ibyo turi kumva kuri Boaz niba koko ari ukuri, naga Imana iramwishurira, nasenga Imana, Imana imwishurira umuntu Imana yihishurira. Niba atari ukuri, niba atari ukuri, nabwo nasenga Imana imurengere. Kwishurirwa kw'Imana rega n'uburyo bubiri, hari ukuba Imana ikwishurira ikakwinjiza mu mubare w'abayo, ni n'ukwishurira ikerekana ubutabera bwayo. Ugeze kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo basengere itorero, ariko nkawe nk'umuntu turi kumwe kuno plateau cyangwa turi kumwe hano, yego, niki kirimo bakozi b'Imana gituma umuntu afata telefone akajya kuvuga undi, agafata telefone akajya gutoza amakuru y'undi ashaka kuyavuga? Ni itorero ryangiritse, Imana irimo iracenshura, hari gucishwa mu meyo, bimeze bita uri umuhanuzi. Reka nkoreshe iryo jambo uvuze ngo ni itorero ryangiritse. Itorero nta kibazo rifite, ahubwo ikibazo kiri ku kibi n'icyiza. Icyo bita ikibi n'icyiza, Satani kuko afite umubare nyamwinshi w'abamukorera n'abazarimbukana nawe, bariya nibo baba bari mu kazi ke. Naho itorero riratuje, yaba abantu bari mu itorero baza hano kuri kamera baratuje, n'abataza kuri kamera nabo baratuje, ahantu bari bose kuko bashingiye mu isezerano. Ntabwo itorero rifite ikibazo. Kuki bigaruka bikaza bikagaruka ku bakozi b'Imana? Kuko bigaruka bikaza. Rega iyo tuvuga Imana uyu munsi niho ikibazo kinari kinakomereye. Iyo abantu bavuze ngo Imana ni nyinshi, nta bantu tujya twakira hano bakatubwira ngo Dieudonné tuganire, ntabwo ari Imana isumba byose abantu bose bakorera. Hari n'abakora Satani. Imagine que ari Imana isumba byose bakorera. Kugira ngo nta muntu ukorana n'Imana isumba byose ukora ibyo bintu uri kumbaza. Ntabaho. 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 None se niba nta muntu ukorera Imana isumba byose, uba muri ibyo bintu uri kumbaza. Uba muri ibyo bintu. Ntabaho. Pe. Itorero rifite ikihe kibazo noneho? Nta kibazo itorero rifite. Aba abiyitiriye izina ry'Imana cyangwa se bitwa abapasiteri n'abakibafite ikihe kibazo none? Hari umunsi kandi ni vuba, ngiye ninjiye muri profesi ngiye guhanura ni vuba. Hari umunsi umwami w'amahoro azaba turi inkota, akicara ku ntebe ye, akajya ahamagara Dieudonné avuga ati ngwino hano, ufite umwana muzima cyangwa nta mwana ufite? Aho iyo ugeze imbere y'umwami biba birangiye, kuko niba yitwa Bwenge, umwana wanjye ntabwo ari muzima, mva imbere sinigeze nkumenya. Rero uyu munsi kubera ko hakirimo urukungu ruri gukurana n'amasaka, si byo? Bimureke bikurane pe, nta kibazo, bikurire kuri teri imwe. Ariko hari umunsi kizagera umuntu akazajya aje kurekera amatina arahanuraga, mvuga ati mva imbere sinigeze ngira gute nkumenya. Ibi byose mbivugiye iki? Hari inkuru y'abantu ntabuze kumesha uninga, buriya sijya nkunda kumesha uninga abantu. Nubwo ari na byiza, biravugwa ko umuntu yaje akamusengera, yamara kumusengera agahitamo kuza kugira gute, naho hari indi verisiyo yaje. Yego, njyewe ndibaza nti hari akandi kantu numvishije wenda muvuga, kuko yavuze ibintu byiza, bamwita Apotre Yongo, aravuga nti tujyewe ibintu byo kwirwa nza nkirwa mvuga ibintu gutya na gutya na gutya, yarabiretse yabiretse. Nawe afite icyabimurekesheje. Afite icyabimurekesheje. Bati ntabwo ajya aheza n'icyo kibazo cye. None se kugira ngo kuko atari yarabiretse mbere. Ntabwo yari intumwa nka Pawulo bose si bitwa ba Paul. None se kuvuga ngo ari icyabimurekesheje. Manze ntega amatwi manze numve. Pawulo intumwa ya Yesu Kristo. Yaravanga isi mfata nk'ubambwe. Nanjye nkayifata nk'ibambwe. Ibyarindamu yanjye nabimwombye kubera Kristo. Hanyuma undi we mu minsi yashize ataragenda aho ngaho cyamurekesheje ibyo ngibyo uri kuvuga. Imana ifite ukuntu ikocora umuntu buraya aba yarakocoye. Niba ibyo ari kuvuga koko ari ukuri, uri kumva? Itaragufata ntabwo wamenya ibyo urimo. Iyo igufashe ni kumenya ibyo urimo. Uribuka ejo bundi ari kuvuga ngo babubaka Kanyanyarutarama? Naza avuge koko Imana ifite ukuntu. Niba Imana aramukocoye sava ndamushyigikiye. Hanyuma warumbajije kuri uwo muntu wanze kumuvuga, ariko inkuru umbajijeho ndayizi kana yo nyivugeho twihuta, kuko n'igihe kiba kiri kudufata. Abakristo bakwiye kurebera kuri Kristo n'icyitegererezo, tukwiye kugera ikirenge mu cya Kristo. Kese yijya kumera nk'iya Yesu, ariko uburyo yitwayemo siko Yesu yitwayemo.
Yesu yagiye ku iriba yumva ashaka amazi yo kunywa asanga umusamariya kazi wiki w'indaya baraganira bakorana ikiganiro umuvandimwe nawe yahuye n'indaya bagirana ikiganiro gitandukanye n'icyo Yesu yagiranye n'indaya ntabwo dukwiriye kubaho turi mu isi y'abana b'umwijima ngo batuyoboze kugira ngo tubumve ahubwo dukwiriye kubaho dukurura abana b'umwijima bakaza mu bwami bw'Imana umukuntu Yesu yabwiye umusamariya kazi yaramubwiye ngo iyaba waruza agaciro k'umuntu uri kumwe nawe ibyo biroha wabireka ukazanga guha amazi y'ubugingo none dutaye amazi y'ubugingo tugiye kwicira mu binyoma mu biroha sinzi niba uri kunyumva neza icyo simusubije neza hari ikindi turenzaho aya mazi rero n'urusanze ayo mazi bita y'ibiroha atarabaye nyira yarayemera ko yabayeho reka twikomereze icyo kigiyeho umucyo ukomeze turimo turarwana n'igihe ariko reka dukomeze gatoya ndagira ngo tuze kugaruka cyane kuri Madame Théogène yego ari kuvuga ngo bamuhe agahenge banareke umutware wiruhukira amahoro urabona adakwiriye badakwiriye kumuha agahenge abantu benshi bagiye babisaba nawe ubwo yabisabye kuko turi mu gihugu cyiza kibahiriza ku mategeko umuntu niba asabye ati mumuhe agahenge ntibakamuhe ahubwo ikibazo ni kimwe iyi si turimo Yesu yayivuzeho na Yohana yivugaho yaravuze ngo ubutumwa bwiza buzakwira mu mahanga yose uzi impamvu yavuze ngo ubutumwa bwiza buzakwira mu mahanga yose yarazi ko hari igihe kizagera Satani agashyiraho ibi bya kamera n'iki byose bizajya byamamaza ibintu ntazi rero turi mu isi igoye niba ari gusaba agahenge agahere naho ari kuvugira sinzi niba uri kunyumva neza niba ashaka agahenge nta gahere naho ari kuvugira aceceke se ni kuvuze aceceke ntabwo mvuze agahere aho ari kuvugira rege birashoboka ko umuntu ashobora kuvuga ariko donc guceceka akavuga sibyo uyu mpamvu ubu tubisubiyemo ni uko yaje kubivuga ngo bamuhe agahenge ejo niyongera akavuga ibindi azaba ari gucana umuriro nawe ariko se mubaza ari nk'abafite ikibazo nk'icyo afite wakwemera ko ibintu byose biza bikujyaho nko kuriya byamugiyeho nyeka wenda abantu baze kunyumva neza ntashobora kuba harabayeho mistake bwa mbere nawe atangiye kubona ko ari ibintu bitari byiza hari ukuntu abantu benshi bajya bishimira aya mafoto yabo yajya kuri tamuneri z'ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye bakagira ngo hari niko gutwika kubona buri YouTube yagiye gushyiraho tamuneri yawe ariko uyu munsi ari nkanjye nge nigeze no gushaka kumuvugisha mbona nta buryo bwo kumuvugisha cyo kuza ntanga message kuri murumuna we witwa Mama Music reka mbivuge nta kintu bitwaye kandi ndashimira Imana ko ibintu naganira Mama Music ashobora kuba yarabimubwiye kandi bigakorwa ndumva ikibazo cya Pastor Théogène kiri gusa nk'ikigenda kigabanuka abantu bashobora kutazareka kumuvuga muri position iri negatifu bakamutangira no kumuvuga muri iri positifu rero biragoye ndedoneka tujye tuvugisha ukuri sibyo biragoye kuko niba hari umuntu wari ufite izina rikomeye hano kandi abantu batatekerezaga ni Pastor Théogène ni ukuri niwe muntu ushobora kuba hano mu Rwanda upfuye akamara umwaka ari kuvuga mu itangazamakuru harunduzi ntahunduzi reka tugane ku musozo ariko ndagira ngo bakristo bene data namwe muri kuyi mihanda ntabwo yantumye nk'umuvugizi we ariko mu buhagahenge nawe yirihukire ahubwo dede wenda dusoza arakanumva ashaka ko tuzanagakoreho ikiganiro nakunze umupasiteri witwa Justin Hakizimana ejo nabonye kote ari kuvuga ukuntu ahamagarira abantu ngo bashake ukuntu bakora ibiterane ndanagifite hano yes ni inkuru ndayinyifite hano navuga ngo pasiteri Hakizimana Justin arasaba ko hakorwa ibiterane byo kwamagana abo yise abapfumu bo mu nsengero abapfumu bo mu nsengero si bo bizanye nari ngiye kugataruka kandi nari ngafite kuri programme yanjye abapfumu bo mu nsengero barahe ntibahari barahari ubuhe buryo
Mubuhe buryo? Mu buryo bwo kuragura ukoresheje ijambo ry'Imana. No mukonikoni Simoni. Umuntu yaragura atakoresheje ijambo ry'Imana. Asobanura abantu bantu nereka nibyo nuse nkubeshye. Mose ajya kwa Farawo. Ajya kwa Farawo. Ntiyasanze yabakonikoni. Ibintu yakoraga se niba bikoraga banamusekera cyane. Cyo rero nagitangaza Eliya hamagara abahanuzi ba Bali n'abandi. Bagira ngo ntibari bari mu buryo wo gukora umurimo kandi bawita uw'Imana. Uravuze dukomeze ndacyaba hari. Witwa Ahabu uri kumva na Yehoshafati bajya ku rugamba. Imbere ya Ahabu hari abahanuzi barenga 400. Kandi bitwa ngo ni abahanuzi bahanurira umwami kandi bavugaga ko Imana ibabwiye. Rero icyo ni ikintu gikoze cyoroshye. Robert aravuze ngo hari abantu bitwikiriye umutaka w'iyobokamana. Uzambwira ubutanga liste. Ngo bashaka kuzakora liste yabo. Yose nkayiba abantu birwa bayibaza hano ku muhanda. Nzayikora mu rwanda. Nabonye waranditse mu titri wanditse liste. Nategerejemo n'umwe ndaheba kwa mumbwira. Wambwiye umwe cyangwa babiri. Umbwira umwe cyangwa babiri. Mureke kuzajya muza mukoresha imigani. Mujye muvuga. Reka bundi iyo yagutumye. Hari umuntu wambwiye ikintu cyiza aravuga ngo. Iyo yagutumye. Haba ari mu rusengero. Haba ari he. Urabona byari byo uvuga ngo byari ni mwihaye umuntu n'ukuri reka mbabwire byari ni namwe reka mbabwire umuntu ushaka iyo list bakaza bakagira umva nyine kugira ngo twere kutujya no mu bintu byinshi cyane umuntu ushaka iyo list nibiro yange ni 078 nta list batangira kuri nimero bavuze ko uzahitanga bose babireba uzanamire nkora ikiganiro mbitanga dufite abapasteri n'abavuga buto ari ahantu warugeze ariko arakantu wagiye kuvugaho kuko iyi nkuru irakomeye harakaruro rya kuvuga ngo gacerengeshwa dusoze registe nangiye kuvuga ni uyu mushumba iki gitekerezo ni cyiza ariko azarebe atekereze neza ko abagitegura atari bagiye kwirukana azarebe neza hakwiye gutegurwa ibiterane byo kwirukana abapfumu bo mu nsengero bizategurirwa he ko ari mu nsengero kandi abo bapfumu bari mu nsengero urumva atari ikibazo hari igihe umuntu agira igitekerezo cyiza abo bapfumu barate igiterane birategurirwa koho aho bitegurirwa usanga abantu barahari ntaba barahari cyane ese ubwo twaba tujyaye nimba bahari mu nsengero itorero ry'Imana atari maniragana dufite abarangi buzuye mu nsengero uri kumva dufite abapfumu nyabapfumu buzuye mu nsengero sibyo bura rero satani ibintu bye nanubwo biba mwibanga nuko ahubwo abantu bo bahishwa amaso yabahumije amaso batabibona ubundi satani akorera mu bintu bitatu ubwo ntago muri gukura abantu kuri Kristo tubakuraho kuri Kristo gutese muri kubakuraho rero niba muri kuvuga ko insengero zirimo abapfumu none se ubundi aba bantu ndi gukura kuri Kristo ni Kristo wabahamagaye cyangwa nibo bahamagaye Kristo niba Yesu yaraguhamagaye se ko gufataga gukomeza nk'umuririnyi nk'uko yavuze none kuza ukavuga uti jye ndi Robati Imana imvugiramo yarangiza asanga ndi gutanga urugero kugira ngo utaza kuza kuvuga ngo ni iki yarangiza agasanga iby'Imana ikuvugiramo si ibyo ugaragaza ubwo ukavuze ukavuga yuko mu nsengero harimo abapfumu ukavuga ko harimo n'abandi Imana cyangwa se umuntu azizera Imana ate ubu ngubu dukwiriye abantu bakwiriye kumva ibintu bizima umupfumu ubundi ijambo umupfumu ni iki umupfumu nyine ni umuntu upfumura akareba hirya y'ubuzima Bibiliya ivuga iki iyo ugeze kuba abantu biyambika uwo mwambaro bakitwa ngo ni abahanuzi umuntu wiringira ingororano z'abahanuzi azahanwa no guhanurirwa sibyo ariko wiringira ijambo ryo gukiranuka azanwa no gukiranuka sibyo guhanura rwose ni imwe mu murimo wagura itorero ariko guhanura hakoreshejwe inda hakoreshejwe inyenyeri urikumva hakoreshejwe imyuka y'umwijima ntago bisobanurwa n'umuntu udafite umwuka w'Imana ibi turi kuvugira hano kuri kamera sibyo turi kubwira abantu umuntu udafite umwuka w'Imana ngo arebe atoroshe atunga itoroshe amenye ko uyu muntu ari umupfumu cyangwa atari umupfumu n'ubundi ntiyabimenye hari n'igihe tubabwira ubusura nk'izo liste birwa bari kwaka niyo wazi babwira ukajyana ukababwira ibimenyetso byerekana ko abcd abo bahumye amaso ariko umuntu ugera kuvuga kuvuga ati I am under ngenda ni ngiye gukubaza ibimenyetso nka bitatu biranga umuntu w'umupfumu mu rusengero ibimenyetso bitatu biranga umupfumu wo mu rusengero icya mbere umuntu wese uzahura nawe utigisha ibyo Kristo yigishije
umuntu uzamugendere kure ibyo Kristo ntago cyewe n'inyoboye ikiganiro ntago mashaka ko umuntu ashire ibintu muri abstract ntago oya ngo iryo ni iyo ni bibiliya nkoresheje ni bibiliya ikoresheje nyina ariko ibyo ago yigisha biki bisobanura abantu badukurikira kumva ibyo Kristo yigishije niyo uvuga ngo ibyo Kristo yigishije ari umutazi Kristo wari we ari umutazi uwo muntu wari we ndagirango rero reka mvuge ibintu bitatu byo Kristo yigishije icya mbere yabwiye abantu arabwiye ngo ngiye gusubira mu ijuru mbahaya amahoro nuhura n'umuntu wese ukwigisha amahoro atarayo Kristo yatanze sigo ubwo nacyo kigiye kuba ikindi kibazo amahoro yo mu mana atari nk'ayabise sigo uwo muntu ugishyira akadomo ni ryari rero umuntu aguha amahoro yo mu isi atari ay'Imana ni igihe umuntu ashobora kugusezeranya ubuzima bw'ahazaza sigo ukajya kuhanga amaso utaye ubuzima bwahashize ubundi amahoro yese atanga ni imirimo yasize akoze idutera imbaraga zaho turi kujya kamfata urugero rwa hafi icyo kirenge igihe cyakabiri mbo ikindi cyakabiri umuntu wese uzaza kubwira ubutumwa butagamije kwigisha ubwami bw'Imana no kujya mu bwami bwayo umuntu nawe uje umusezerera katatu umuntu wese utera imbuto z'abizera sibyo uwo nawe uje umusezerera ubwo nkoresheje aho ngaho kugira ngo abantu banyumve neza barebera imbuto ku kirere uravuze ngo inyigisho z'ibitangaza ibyo bintu ndabivuzera ibyo bintu ndabivuze uretse mu rugero rw'ibitangaza uvuze uravuze ngo umuntu wigisha ibitangaza oya ntabwo ariko mvuze kankubwire impamvu atari ko mvuze ubu ngiye hano kuri kamera nkigisha abantu nkabwira ati niba hari igitangaza nazibagirwa nk'uko umuririmbyi aririmba sibyo sinzibagirwa umunsi na kimwe ariko impamvu bivuze iyo se inyigisho y'igitangaza uretse gato impamvu bivuze ari umuntu uvuga ngo rwose hano twirukana nyabingi tukirukana ibiki muzaze ibikurimo bikuvemo nese ubundi kwirukana daimoni si isezerano ry'abizera bikakuva bigahera kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa kane kuwa gatanu kuwa gatandatu ku cyumwe ari byo bintu iza nyigisho z'abizera nta zirimo ariko se diye dereka ngo maze ikibazo umuntu uzigisha ibyo yose atigishije siko nabahereyeho umuntu niyirukana kamufata urugero rwa kugira ngo unyumve neza umuntu niyirukana dayimoni sibyo wica ku ruhande nega amatwi umuntu niyirukana dayimoni bibiri tugaragaza abo Yesu yirukanyemo dayimoni ko zitabagarutsemo wakirukana dayimoni mu muririmbyi wo kuwa mbere bagataha kuwa kane yagaruka kongera kirukanamo dayimoni muri uwo muririmbyi you don't have eyes ntabwo ufite amaso yo kureba kare kose se bivuze ni byinshi rega ugasanga umuntu yirukana dayimoni mu muntu kuwa mbere kuwa kabiri zongeza mugarutsemo ni byinshi reka dusoze bakunzi bashiro twari mu kiganiro cyitwa The Gospel Zone aho tugenda tugaruka cyane umunsi twibanze ku busesenguzi ariko hari n'andi makuru atandukanye ari yabera mu bice bitandukanye ariko tubitse ko na Israel Mbonyi yakoze anniversaire nziza cyane atungurwa n'umuhanzi bita The Ben ari amakuru menshi cyane nayo ze mbona amakuru y'umukobwa bita DJ Brian warayabonye yego azenguka mu rusengero kwa Julien Kabanda ati gebe ntanga icya 10 cyane imbere cyane DJ Brian atanga icya 10 ati gebe nibuka ikintu bita icya 10 urasanze kuri rimirimbi bivuga ngo umugabo nabwenge yagiye na rwandiko agira ngo arinjira nk'uko aba ndibinjira ndetse kumuririmba iyo ndirimbo uravuga ntazi DJ nyine sisi niga ujye umenya ko ni umuhanzi nyine ni umuhanzi ndabizi ko ari umutete ariko se uravuze ngo ntahagaze ngo aze kubanza kuyoboza inzira yuko azinjira nk'uko abandi binjira donc nkurikije expression yavuganye icya 10 azi ko icya 10 aricyo kimukiza kurenza uwamusabye icya 10 abantu benshi bazi barashaka igikiza batarebye ukiza ni nka wa muntu ujya hariya kuri ariko hari uturu twinshi dedone ngiye njya mbona tukansetsa cyane ugasanga nk'umuntu yaciye ibikuba ku bantu ndashima Imana ko nagendeye mu ndege urumva kandi ubwo nabasha dibu bazihoramo n'abandi bastari bagiye batandukanye ahubwo ntashima Imana avuga ati nagiye mu ndege mbona ikirere ntekereza ku wahanze icyo kirere ubundi kugenda mu ndege si iryo ryo shimwe ahubwo ishimwe ni ukugendera mu kirere cy'uwahanze aho igendera ninga hari umugabo w'Imana witwa Desire yigeze kuvuga ngo abantu bakeneye amafaranga kuri Yesu badakeneye Yesu utanga amafaranga
donc banyura muri Yesu kugira ngo bagire mu byo bashaka. Ikiganiro rago cyarangira katugisoze. Shuti bene data rero reka shimire cyane Monsieur Robert akuba waje muri seza gusenga rwandetse ukaba wa atwana banye cyane muri The Gospel Zone Show hamwe nange Dieudonné. Imana ishimwe ubugabo Imana yavuzeho ibintu bikomeye ko azagera kure kandi agakoroshwa ibikomeye n'Imana. Reka mabwire ngo bagiyehera ya mwakoze kubana natwe yemwe izakugeza kure zana Imana itugejeje ni kure cyane ya Ndabashimiye cyane rero amahoro Imana abane namwe ciao ciao.